abantu bayibeshyo ngo bube bunini bakagira ngo hari wenda nyine ngo ntacyo nshoboye umva birebabaje basoza se ngushimira ko mara nyine umugabanya amasanga nagutse ushinguka uretse nze mpamagariza zariko umva nkwiyame muko uri kumva ndakwiyame urebye arabikora ariko nyine ni nkoko mbese inkoko yo yampereza ataraza gukora mutsaje nta nurukoma mbiba naba nkibone makuta ako nkubwo uje kumara cyanga uzukuri mu bantu zadakeneye kuzanya kuba hano n'umunsi none ariko ubundi ko nshaka sho buja nakubwiye ko nkeneye nyoko buja ahubwo mbwira arahari ibindi byo byihorera atabuje mushakire cyo je kumbwiye ko Maria yabyaye Maria yabyara sari nge nawe wabimenya mbere n'indera cyangwa ubushaka konyebutsa ashako mwandiriye udufaranga bikarangira nta nacwambonye umva cyakoze cha aherukira nta nakanurutsa zongera kubona nakose komi uburande ukabona ndinjije kubyo nyobeye ko amafaranga yahabwa na makuta umugabo uyemera eh nabona rero ndi kigoryi ni nayo mpamvu nakiniro yagupangira urumva neza ko na rugo ruhahira mu Burundi ibyo bimenye ikindi kandi makuta arahari ko nabwo abonana kuko ntagameranye neza n'umuzaza wiwe kandi ikindi nge mu bitero mutaje mu bino rugo nta kibazo cyavuka mutiriye mu hibunza wabiretse se sinzajya uzangaha uze guteza ubwega mbese mwagiye mugumi wanyu mutuma umuzaza w'abanda atabona amahoro ako se tuvugisha kuri kako ubu nanjye urabona koko naza gusenyera zaza ubwo icyo gihe kereka ndi umutinganye guma ngaho ndaje mukurebera hanyuma sinzajya nimba ntacyo mpanga kuko ataza kugusura nanjye mpare ngo asure urugo rwose ariko rero nuko wabyishyizemo pe nuko wabyisizemo none se ubu koko nkubwira ngo nzajya reyaje kuntereta nk'aho ari we mugabo abagore b'iki gihe siyo beko bakamejeje ubu nibahagutse sose ke biteretera abagabo nzajye umugore amaze imyaka ingana kuriya mukabari nari rwo kwiteretera umugabo ubwa mbere se yabikoze aguma ku mpiyame n'undi munsi nzongera gusangura umugore ari hano umva tuzakizwa na polisi kandi ndakomeje nukuri ntabwo azagaruka pe kandi mbabarire kuba mba nemeye ko abagore binjira hano udahari ntabwo bizongera ubundi se wajya kuza naho nga mutabipanze bose ukomere bashaka njye numubwire ko nza kumuhamagara tukavugana n'ubundi niko namubwiye nuko atumva wabwiwe n'iki se ko ari cyo gisubizo ndi bumva rigiye mutameze neza ndabireba nkabibenya cyane ntago mashaka abantu nka bakumi baza kubaderanje nta kindi cyabuza meretse ibibazo ngaho genda umubwire ibyo mubwire dore nge ni mbwi mbinje nanga ubu ngubu ko nari nkusize hari ahanze nkubwira ngo rindira nze nkuwe igisubizo winjira ngaho uze kumara iki wa muswa wese ariko kaku ni njyewe utinyuka ukita umuswa kaku dukuyeho turi ko turi hano mu rugo kwa makuta nakunoba ukazakezwa n'abunzi nawe ubera umuswa ahubwo ninde se ubakabunzi bacimanza zamaze kwica umva mbese aho kabera kajibwe nakubwiye abunzi b'amagufwa wa dadye umva reka nkubwire urareka nkubwire ibyo databuja mbwire cyangwa nkomeze ngo reka wigire inama yo gusa umva byihorere n'ubundi njya kugutuma mba nisuzuguje pe ubundi nta nubwo nakagutumye kandi n'ikindi gihe nta nubwo nzongera no kugutuma yego nyine wowe ujya wituma ntukantume ariko njye nabona bari gutumikira databuja kubyo mbwiye arambwiye ngo genda azaguhamagara yego nyine ntiwumva se nyine ko bose azi ubwenge erega n'ubundi burangiye mba namuhamagaye ningata yibuka ibitereko yamenye nawe ubwawe wibutse ibitereko washishe neza utagenda se ntigiye watwumvaga
agasubundi kakureka nkubaze ubundi ubone uzabana nande kuri isi kweri abantu bose ko mumubwirana nabi ngaburiya komiwa muhora gikikogo ako sinkawe giye uwakemera umuntu uhora zano mu rugo nkatagira icyakora harugari wabaje kureba komano yanjye niko buriya ngubwire rero gihose iyo umuntu umugabo araza mu rugo ngaho mu gitondo araje ngaho sasa tarashe ngaho nimugoroba araje ubwo rugo rimwe nk'umuntu umvuga cyangwa w'umugore umenya ko umuntu umuzasanga ari hejuru y'umwe muri abo ngaho bari muri jigijigi ko ari ngiyewe nawe nazaza tuba muri uru rugo ubona ko koko mi yari nde yaza gutereta guse nkaye ko kurirwa ibibazo yaza gutereta kwe ako kakureka ngubwize ukuri sibyo kandi ubyumve neza n'amatwi yawe abiri uri kunyumva mubwire cyagiye ko amazi hano ikintu yaraje gukora ikagira impamvu yarari hano barabizi ko na mwene wanyu ngo ni Maria mwashikaga kugambanira bofre wanjye nyine makuta mukamugereka inda kandi ubizi neza ko atari we wigize uyu mutera nyine kakomi nyine naragashukashutse kugira ngo sibyo mwifashishe agenda mbwirire makuta ko muri kumubeshya amubwize ukuri ko inda Maria yayitewe na sebuja Yesu esha duru mwana mubi nokuri kwimanga bari kutabanyirukana nta merekeza mba bakanamfunga nzira iki kubeshya nabigambiriye kugi wajye ukize naye subundi bikorera iki nyine asubundi reka nkubaze ubundi buriya nako nuko kakomi nako nasanze ari akantu kakarofa kakagorgi gakorera amafaranga yose kabonye ubundi buriya makutabariza ngahe Nyine ayo maze guha Maria nyine ni 300 udashyizaho ayo we nyine yirira ko niyo yatuzanira nago mbanze neza niba ayaduha yose kaku ayo mafaranga yose uri kuyumva cyangwa niyo mpamvu rero nawe ndacyari igihozo uranzi sibyo nutambwira umwana bagiye kuzana hano n'ubundi urataha nk'uko uri kubivuga tu nyine n'ubundi reka nkubwize ukuri twemeranyije kubwizanya ukuri nyine uwo mwana ni Nadia yagiyeho uramwana yaranganirije numva arababaje n'ukuri kwe Nadia karakaraya igo karakaraya niko ugiye kuzana hano Nadia nyine Nadia ejo ndi wemwe mwiciranye ari kukuza amafaranga kubwira ukuntu yaranye n'abahungu mu kabari bakamutamo igo niwe ugiye kuzana hano Jiwa nayo gireka kwigira umwana mu bizima ukuri nta uzi ubuzima hari igihe umuntu akora ibintu abikoreshejwe n'ubuzima atari ku mpamvu ziwe ura mwana twaraganiriye arababaye yaciye mu buzima bubi cyane kandi yaranarenganye pe nyine wowe cyo nagusabanyemerera umukunde mukundishe nazaza ubundi nje niyo mwanyirukana nta kibazo aseka nkubaze ubundi kugira impuhwe zirengereye n'izisabwa uburi kumbwira ko Nadia yaba ari impfubyi ariko mana we impfubyi zitari isugi izbya ni impfubyi nyabaki impfubyi yiruka mu bushinzi n'uburayi inzererezi niko navuga ubu siyo ni impfubyi nyabaki nyine twemezanye kugira kuri reka ngubwize kuri kuri ya mwana nyine ko zashinze ubundi zakubwira kugera ryaje eh nari maze kukubwira ngo iki nyine ngo nkonagurire nk'inkweto hanyuma wazanaguye nyine icyaye nakubwiye ngo uteke wagitetse eh umurete nakubwiye ngo ukore wawukoze nyine uraho ngo gusimujajwa cyangwa Mana none se giho bigenze bite hano ko mbona ari intambara nyine urebye nta kibazo kimwe cyabaye nuko nyine zaza ziba se nyine ntabwo nasanga nzumugomesha iyo mujya kuganira muvuga urwo rujajwa bwanyu ntabwo mwari kuvuga ari mu kazi kandi ikindi kandi mwabakobwa mwereka nkubwire gihu ibintu mumaze iminsi we nakakuze muri mu rugambo muri za hwe icyo muhatse nzagifatisha yombi cyase nyine ratambwira byumbwira mbwira ratakubye igiko bigenze ndakubwiye ngo cyangaha ujye njye kumufasha so wamugomesheje nige sinzi icyo waje kuba ntangaha Makuta